iyo ukeneye gukira igikomere urakijyana. Nyamuneka wowe dukurikiranye amapomba nakwinginze, waba ufite ibikugoye, waba ufite ibikuruhije, waba ufite ibikomere watewe n'abavandimwe, inshuti abo wiringiraga, kubikira si uguceceka, ahubwo kubikira ni ukubyatura, kuko niko gukira kwiza. Kandi ndashidikanya ko nyuma yo kurira kwa Helena, nyuma yo kurira kwa Divina, nubwo natwe bitatworoheye, hari buze kuboneka umuti mwiza wo gukira, bari buze kubabarirana bivuye ku mutima. Nta kindi nyine Satani abagambiriye ni ugusenya ubumwe, ni ugusenya ubuvandimwe, ariko Imana ishimwe ko Satani atajya avugiriza impundu kunesha. Ibyo arabikora, ariko igihe cy'Imana cyagera abantu bakongera bakiyunga bagahana imbabazi. Urakoze cyane Daniel kuba mbaye hafi. Nk'abantu mwe kwihangana birananiye ngize ikiniga cyinshi. Helena, mu by'ukuri ndakwinginze nawe mu mbabazi z'Imana ndetse n'imbabazi zawe utanga nk'umwana w'umuntu, ubikore bikuvuye ku mutima, uhagurutse uwo mwana. Niba imbabazi wemeye kuzitanga. urakoze cyane, ndashimiye. Ntabwo biba byoroshye, impamvu ngize agahinda cyane nuko abantu bose nagiriye neza aribo bamemukiye. Uriya mugore witwa Jeanne yajyanye i Kigali, yajyaga aza mu rugo ari njye mufungurira, ari njye muha ibyo kurya. Komera. Bikaba byaramviyemo kwangara, banesheje abana banjye n'urugo, ndinda kuburara nambaye ubusa. Onda uyu munsi atari wo ndarejo, kagera n'ahajya ku ruhinja rw'umwana rungana gutya. Njyewe newe isoni nibyo Sirasi yakoze. Umwana w'uruhinja ungana gutya, umwana mbyaye, nta kintu Sirasi yamburanye. Yaragendaga akabiyo, igihe cyose agarukiye nkamwakira, akamara amezi mu gasozi ntahazi, yaza nkamwakira. Ntabwo ntigize muraza hanze, siyabwumva igitutsi cyanjye kuva nashakana nawe. Inkoni ze nariye ni nyinshi, ariko ikintu yabikoreye ntabwo nyizi. Ikintu cyatumye ngira gutyo ntabwo nyizi. Umutima wanjye ukaba ugiye kuzaturika, ariko nta kintu mpfa n'uyu mwana, ni umwana wanjye nk'uko nanjye wanjye bamuhohotera. Ndamubabariye naguruke, ndakubabariye, wumve ko nakubabariye. Narwikeye ko umfiteho, urabizi, sindoga, sindi umugome, sindi umugambanyi, sinigize nkubanira nabi. Ababyeyi bawe nabafashije mu bushobozi ifite, abo nkwiye kwambika mu muryango wanyu narabambitse. Ndababariye. Nubwo mu nda hanandiye, numva n'umugongo uracitse pe. Gusa niyo ndi kubireba gutya numva ikiniga cyifashe. Nkumva ndanarize cyane, nkibaza koko uyu ni mukeba wanjye, se koko ubu ni Sirasi babyaranye. Nkumva n'amarira araguye, nkumva ndanababaye cyane. Ayiga mana ko kugira ngo abikorere umwana gutya byaye kurutwa akabikorera umuntu w'imyaka 90 cyangwa 50 bikaruta. Ariko giye mbona binambabashe cyane no kuba nanicaranye nawe aje karireka nkubwire. Njyewe nyigera hariya muri Nyabagendwa hano muri Gaseke, uyu mwana yazanaga na musaza witwa Bikorimana, n'undi mwana w'umuturanyi witwa, bamuhimbaga izina Mahungu, irindi zina ry'isindizi. Yes, mbahaye ikaze mu kiganiro ngiye gukora uyu munsi ku Kariza TV show. Ndizera ko meze neza, ariko ni ikiganiro special. Ndatekereza aba bantu bombi uko ari babiri murabazi,
niyo mpamvu mbona ko iki kiganiro ari special. So rero bakunzi bacu mutukurikirana mu kiganiro byagenze gute ino ngira ngo niba twahita ngo here kutangiye kunsekasa ni byagenze gute hagati y'aba bantu babiri. Rero ngewe Kariza ntarajya mu bintu byinshi mu by'ukuri uyu mwana w'umukobwa Divine yansabye kumuhuza n'uyu mukeba we. Muzi yuko guhuza abantu b'abakeba ntabwo yabyoroshye, bamwe baranarwana ariko gabaye mbese bagaterana mbangume ariko seko here utangiye kunseka guhuza abakeba ntabwo yabyoroshye, ariko abangaba baratuje. Reka mbanze nanabishimira Imana kandi nshimira Helena wemeye kwicarana n'uyu mwana kuri ino ntebe, akaba yaciye bugufi mu by'ukuri mu mutima we, akaba yemeye guhura nawe, ndetse nkaba ngiye gusohoza ubutumwa uyu mwana yarangejejeho. Divine rero yambwiye yuko yifuza kuba yasaba uyu mudamu Helena imbabazi bitewe n'uko nubwo yari umwana ariko ntabwo twashyigikira ngo igikorwa wenda we yakoze cyari cyiza. Hari abana bihagararaho, akaba wenda yahunga akahungira umuntu kure, akaba yahunga n'umuntu w'umugabo cyangwa se akaba yarabibwira iwabo, ariko bitavuze ko uyu mwana w'umukobwa tugiye kumucira akaruru utega, ahubwo ni ibishuko yaguyemo. Reka tubakire rero ahangaha mu kiganiro cyacu. Turabakiriye. Helena umeze neza? Ndashima Imana ndamahoro. Mvuze ngo ku Kariza harya kandi no ku Ihuriro TV turi kumwe yampaye nka data. Yego Helena, turagushimiye cyane ko wemeye kubana natwe, ukaba witambiriye ubutumire bwacu, ukaba utigeze udusuzugura, ukaba wabyubashye cyane kuba wicaranye n'uwo mwana w'umukobwa ku ntebe imwe. Nange ndabashimiye, murakoze. Aho uri kuvuga witonze muri no minsi nuko hari ibintu bidasanzwe ndimo ndareba hafi yanjye, ariko niyo mpamvu ndi kwitondamo gake ngo mbanze menye amakuru abagenza. Yego ntabwo ari ubwenya rero. Helena, nkuko nari ndiho kubivuga, nakunze kuganiriza uyu mwana cyane, ndetse yaciye mu bibazo bitoroshye, haba mu gutwita kwiwe n'ibintu byamugoye cyane, haba mu kubyara ndetse no mu ntambara z'aka kanya. Umwana rero arambwira ati rwose nubwo mba numva meze nabi, sinamenya ngo ejo bizaba bimeze gute, ndumva nshaka kuzahura na mama Prosperi, hanyuma nkazamusaba imbabazi za byose uko byagiye bimera. Izo mbabazi witeguye kuzitanga? ntabwo nakimana imbabazi, kuko nanjye nta muntu udakosa imbabazi, kandi ntabwo zigira igarukiraho, nta nubwo zigira umupaka. Ese basi urumva ufite ibyiyumviro bimeze gute muri aka kanya kuba wicaranye na Divine? Urumva udafite ka kantu ko gufuha, kumva hari ukuntu ufuhira umuntu ukumva wanamufata ukumva wanamujwigiriza mu mutima wawe? Ntabwo birimo? Ntabwo byoroshye, ariko n'umubona afuhira ntabwo nikuza arimo. Nubwo mu nda hanandiye numva n'umugongo uracitse pe. Gusa niyo ndi kubireba gutya numva ikiniga cyifashe. Nkumva ndanarize cyane, nkibaza koko uyu ni mukeba wanjye, se koko ubu ni Sirasi babyaranye, nkumva n'amarira araguye, nkumva ndanababaye cyane. Ayiga mana, ko kugira ngo abikorere umwana ungana gutya byaye kurutwa akabikorera umuntu w'imyaka 90 cyangwa 50 bikaruta. Ariko giye mbona bidambabashe cyane no kubana nicaranye nawe aje kusaba imbabazi ngo komera disi. Ariko mwabantu mwe murabona igikomere abagabo mujya mukora ibintu mukora. Ntago byoroshye, nta n'ikintu navuga. Ndabanza mutega amatwi menye uko bimeze, ariko kamenetse kugira ibyo mvuga. Oya tubwire meneka rwose, niko kuruhuka mu by'ukuri. Kari reka nkubwire,
njyewe nyigera hariya muri Nyabagendwa ahantu muri Gaseke uyu mwana yazanaga na musaza we witwa Bikorimana n'undi mwana w'umuturanyi witwa bamuhimbaga izina Mahungu irindi zina ry'isindizi bari batunzwe no gutashya inkwi hariya mu kibuga cy'indege bagurisha akajya bazana inkwi mu rugo tukazigura umwana akambwira ubuzima arimo nawe natetse nkamugaburira kugeza nubwo mukuru we nawe atwaye inda byariye mu rugo nige namuhaye imyenda yo kwambara ngo ajye kubyara n'igitenge nta kintu na kimwe bafite nkabafata nk'abana banjye mu rugo mwe na rimwe nkadaha n'umuceri nihishe nirengagije n'amafaranga babahaye kuko niba yarazanaga nk'umutwaro w'inkwi bakamuha 500 nabonaga nta kintu ari bubamarire nkanihisha ngaca inyuma nkanamwibira n'ikiro cy'umuceri nkakimuha kuko umugabo wanjye gukura ikintu mu nzu ngiha bano bana ntago yabyumvaga abana babaye mu ubwo buryo kugeza n'ubwo mvuye muri Gaseke ndimuka njya haruguru ahantu muri Mataba abana bakomeza kushakisha ahantu ndi nabwo bakajya bazana inkwi tukazigura nabibwira umugabo akazigura akazishyura yaba araye rimwe yajya kurara bwa kabiri umugabo akanuka ngo nagashaka bano bana mu rugo ngo naga bakeneye bajye bataha iwabo bana nkabohereza ntanaberetse ko harimo ikibazo aho nandukaniye n'umugabo rero ngiye kumva numva ngo musaza wuyakora mu rugo hashize iminsi numva ngo atabizi ntabwo nari mbizi kuko se twari tukibana n'umugabo nahise muri icyo gihe natandukanye n'umugabo kubw'ibibazo byagiye bicaho mwabonye byose harimo n'ibingibi nabyo byiyongereyeho ubwo ngiye kumva numva ngo nyuma ya musaza we n'uyu nguyu ngo yahaje hashize igihe numva ngo musaza we ngo Sirasi aramwirukanye ngo hagumye uyu nguyu hashira iminsi nkajya numva amajwi ambwira ngo Sirasi aryamana n'uyu mukobwa ngo ibintu akora mu rugo ngo bigaragara ko ari umugabo n'umugore ndetse rimwe mamagara na Sirasi ndabubwira Sirasi ibintu ndi kumva ku mwana ungana gutyo ni impamo cyangwa si impamo ese nimba ko numva ari nk'igisebo kuri wowe byibuze ko gena nimba unavuga ko nagusebeje ko naba nagusebeje byibuze ndi umudamu wawe ndi umuntu twashakanye tukakora ubukwe koko nk'uwo mwana igisebo kiwuzagikwiza he byibuze kuguhagarika nka hariya mu muhanda bavuga ngo koko ngo umwana wamukoreye ibi nibi urumva nta soni nta n'ikimwaro biguteje arambwira ngo agiye kubikurikirana ngo amenye uko bimeze ngo ariko ngo agiye kumwirukana mu rugo hashize iminsi numva ngo yaramwirukanye mu rugo hashize indi minsi numva ngo aba mu rugo kugeza ubwo uko yewe ubwo yirukanaga Prosper nigiriyeyo uyu mwana yari ahari yabivugiye imbere y'ubuyobozi ko Prosper atari umwana we afite abana batarabiwe Prosper ntitaye ku bintu yankoreye abantu bose barebye akibana na se amukoresha umwana arasabye kwitangazamakuru ndihangana ndavuga nti ibyaye kibira kirigata n'umwana wanjye natwisinda amezi 9 ngewe naze ndamujyana ntitaye ku byo bankoreye umwana ndamujyana n'ubuyobozi buhari umwana ahari ari no mu bantu banseka nawe agagara nkara mu muryango n'utwana tubiri tundi twari twasigaye bakajya bandebera mu madirishya bagaseka bagakubita ibitwenge ngine bagatembagara ayiwe nahagera uyu mwana nabe yanatuma ndunguruka no mu nzu ngo marebe uko wenda ni itegeko ryari ryaravuye ibukuru nago nabimenya simbizi barakingaga bakajya mu nzu yewe nawe ndi no kwiremba uyu mwana abana baza kuza kusuhuza akabasubiza mu rugo ngo ntibageyo ngo nibaze kusuhuza akabasubiza mu imbere akababuza hashize iminsi rero nubwo numvise ngo aratwite uyu si we wabimbwiye nabiguye n'umudamu wari uhacumbitse mu gipangu witwa Ribagiza ati nyamara Sirasi yateye umwana inda ariko uwo mwana yarabimbwiye nubwo yabimbwiye umwana twamujyanye mu banyabuzima dusanga kuko aratwite mpamagara Sirasi ndabimubaza Sirasi ahubwo arambwira ati nanjye ayo makuru ndi kuyumva none nimba uri kuyumva kuko utagiye kumva ikibazo uko kimeze ngo gikemure ati ibyo ngibyo ngiye ntago mbirimo kuko nikuze nta hantu yahera ibyo bintu abivuga hashize iminsi 2 Sirasi niwe wanyihamagariye ubwiwe arambwira ati Helena genda mu rugo ni we nyiri urugo wabo wanikuze baje bafata ibintu barabikingirana ngo ni ibyabo kandi bira bintu ni we mugore mu rugo genda ufata ibintu hanyuma upimishirize na nikuze ureko atwite koko ndamubwira ko mushiki wawe ari uba mu rugo
ko muzi ko ntemerewe no kwinjira mu nzu unyinjije mu nzu gute kuki utabwiye mushiki wawe ngo amupimishe ati nyine genda mubwire ko ari jye nkohereje nawe namuhamagaye mu mupimishe hamwe n'umugabo witwa Sere witwa wa Kabeza w'umuvugabutumwa sinzi nimba Daniel amuzi tujyayo turi batatu umwana turamupimisha dusanga umwana aratwite umwana ndamubaza se biracyari hano hafi turekuna ikibazo twagikemura umwana arambwira ati nyimara gutwanira nabibwiye Sirasi arambwira ngo agiye kupimisha ahita nkataragenda na telefone yanga kongera kunyitaba biba ngombwa ko ikibazo mpita nkigeza kuri ribu ubu cyaratambutse cyaragiye Sirasi ndamuganirira amakuru ashaka kumenya ngayo umwana aratwite koko atubwo gendaje nimba ari n'inyama yanjye bashaka kuzarya bazayirye ariko ndaje tabayobozi bazakora icyo bashaka nubwo meruka kwibyo nongeye kumva mumamagareje bundi mumbwira ngo nikuze yabyaye nuko nguko mbizi nongera kubyumva koko ko ari impamo numvise ngo babapimye nuko nguko bimeze nangajwe rero iyi saha kuri uyu munota we Kariza umbwira ngo mfite abashyitsi nareba mu bashyitsi mfite ngasanga nikuze arimo nkabona nikuze aje hano mu bantu batigize bamikaze no mu rugo rwanjye nabyariyemo abana nikuze akaba ari unkingira nari mu nzu akaba ari we wanga ko abana basuhuza noneho ngewe mukamumuhaye kari iwanjye urabizi ntiwari wigize umbwira uwo ari we ntiwari wigize umbwira ko ari buze niyo mpamvu ngewe ni ukuri mu ndahandiye umugongo urandya numva ngize nubwo n'umwana we abana banjye mubaze nta mwana uramukora mu ntoki kuko abana banjye ntibaramubabarira bazi ko ari uyu wagizemo uruhare bwo gutuma abana banjye bicwa n'inzara gutya bangara gutya ku misozi ariko nta kundi byagenda umwana wese ndamukora mu ntoki ntanabyirinze kuko nzi neza yuko ntabwo kuri iki gihe ari byiza nimba umuntu byitwa ngo ni mukeba wanjye nange izi saha nkaba ndi kugenda nzereraho ndaye umunsi atariho ndarejo nkaba nakora umwana w'abandi yagera hirya dore hariho n'ivumbi yagwa ari bicurane ati Helena ni mukeba wanjye wamukoze mu ntoki nabyitwararitse cyane nabyirinze cyane pe nzi ko uri umukristo kandi nzi ko utabikora ibyo ngibyo ngewe mu mutima wanjye ndabizi icyo ndicyo na n'iyi saha icyo ndicyo ndakizi n'Imana yiranze ariko wowe se nabikumvisha gute kuri umuntu nanjye nkaba ndi umuntu nabikumvisha gute oya sehere ubakakana kuko kaba yego ni mukeba wawe akakanya ariko hari ibitagereranyika nawe uyu mwana nawe yarahohotewe ariko kari reka mbanze ngubaze ukuvuga ngo akakana katagira oya akakana se ko katinyutse kujya mu buriri bwanjye kakaryama rega nawe yarahohotewe uyu mwana kubera yuko yarashutswe rega n'umwana aracyari mineri none se bikimara kuba byibuze yaciye inyuma aramamagara arambwira ati Helena birankariye bimeze gutya na gutya umugabo bimeze gutya na gutya duteshe ubwo se urumva ari kubitinyuka gute ntabwo yari kubitinyuka kuko niyo nashakaga ko ninjira mu nzu oya simpamenya neza uko uyu mwana rwose wenda ibyo yakoze ko wenda byari bimuvuye ku mutima ngewe reka wenda uyu mwana reka mbaze Divine mumpere mikoro ho gatoya kandi Helena ndakwinginze kugira ngo uhumure kandi ugire umutima ubabarira kuko n'Imana uzi ko ari urukundo kandi utagize imbabazi nawe ntago azazigirirwa urukundo rubabarira byose yego yego urumva nkuko ijambo ry'Imana rivuga Bibiliya urukundo rubabarira byose rukahanganira byose mbese yego Divine umeze neza inshuti yanjye meze neza meze neza cyane urumva uri kwiyumva ute wicaranye na mama Prosperi iruhande rwawe ndumva nishimye cyangwa ufite ubwoba oya ndumva nishimye pe wumva bigushimishije wumvaga se hari inzira ufite bizacamo kugira ngo mube mwakwicarana oya numvaga nta hantu tuzahurira ngo twicarane gutya shyiraho mikoro wumvaga nta hantu muzahurira ngo mwicarane gutyo yego ariko muri aka kanya birabaye ndumva nishimye ese Divine amagambo mama Prosperi atubwiriye ahangaha byose niko byagenze yego byabaga byatewe n'iki kugira ngo ube wamukingirana ntiwifuze yuko yajya mu nzu kandi yarakugiriye neza urumva yakwibiraga n'umuceri mugabo atabizi byabaga byagenze gute Sirasi yaramunyangishije
akambwira ati nujya uvugisha Helena uzahita ujya kubana nawe. Ati Helena ni umudayimoni, ati ni umurozi mubi, ati sinkeneye no kumva n'ijwi rye, ati niyo ndi kuvugana nawe mba numva ari umudayimoni muri njye, ati sinzigere numva uvugana nawe, ati Helena umwange, ati nimba wumva utamwanze ngo nyine urahita utaha. Nanjye Helena numvaga nanjye mwanze, Sirasi yajya ambwira amakosa ye nkumva nanjye ndamwanze, nkumva sinanamwifuza muri njye, kugira ngo ukumva ntiwifuza kumubona. Icyo gihe ubwo Sirasi yabikubwiraga se wari wamaze already kuba umugore we, wari waramaze kujya uryamana nawe? Yego. Cyangwa Helena yarazaga ukumva ufite ifuhe nyine nka mukeba kavuga uti sinshaka ko nyegerera umugabo. Yaramunyangishije, yarazaga nkumva ntabwo nshaka kumwegera, nkumva ndamwanze. Yego. Ubwo se amakosa yakubwiraga Helena ububi bwe yakubwiraga bwari ubuhe? Ntabwo Prosperi twaravuganaga yose yasabaga adahari, kambaza uko umwana ameze, mubwira ati mwana nta kibazo yariye, ariko nyine Juliet akabwira se ko twavuganye, Sirasi bikaba ngombwa ko dutukana, bikaba ngombwa ko nanataha. Ugatukana na Sirasi? Akanuka nyine, Sirasi ntabwo wamutuka ngo bikunde. Akagutuka yarangiza akakwirukana? Kambwira ati ni gute uvugana na Helena nanjye ubwanjye tutavugana, turiya muntu mubi uvugana nawe nkandi. Sirasi yaramunyangishije, ariko nyuma mama Prosperi ndamukunda numva ntabwo ari uri mu makosa. Amakuru nyafata nyuma ko Sirasi ari uri mu makosa. Mbese ukimara gutwara inda ya Sirasi wumvishije nta bwoba ufitiye umudamu we? Reba igihagarara afite, ureba urakana kuri we, wumvaga nta bwoba ufite mu by'ukuri kuri icyo gihe we nuvuga atazankubita cyangwa se azangirira nabi? Oya, kubera twavuganaga numva nta mutima mufitiye, igitekerezo sinigeze nyigira, anaza numvaga nta kibazo mfite. Bitewe nuko mama Prosperi yari umwana mwiza? Nta kibazo yangizeho, nigeze anuka, ubwo araje angira inama, ambwira ati nihangane. Papa Prosperi amuhamagara ngo aze tujye mu rugo, arabyanga. Ibyo cyitegerezo sinari kukigira cyo kuvuga gutya. Ese ninde wagiye kugupimisha ujya kubyara harya? Ni Helena nako umenye ko utwite? Helena niwe wabimenye mbere ya Sirasi? Oya, jewe naragwaye nzi ko ari malariya, njya mu rugo. Mu rugo hari umunyabuzima, naragiye ndamubwira ati nsuzuma malariya ndumva ngwaye. Arambwira ati oya ndabanza ngusuzume ndebe ko utwite. Ati njyewe nta nda afite, nsuzuma malariya. Abanje kumpima inda asanga ndatwite. Arangije nahise ntaha nsanga Sirasi arahari, ndabimubwira. Umubwira avuga ati kugira ngo mbyemere ndabanza nkujyane kwa Wera gusuzume. Ati nta kibazo. Mu gitondo yari afite gahunda yo kugenda, aritegura ashyira imyenda mu gikapu aragenda. Arangije arambwira ngo ashyiriye umuntu Bibiliya ngo umuntu ufunzwe garaje. Yansigiye Dive na Moise ko Juliet ntabwo yahabaga. Icyo gihe nari ndwaye, ngiye kuraba mu cyumba cy'ibyombo nsanga yatetse umuceri isafuriya yuzuye. Rero umuntu yari afite gahunda, nta mboga ntaki. Dive yagiye ku ishuri, Moise yatashye, Moise ndamuhereza ararya. Abana barakomeza barawujya iminsi 2 nta mboga. Ba Dive akajya bambaza ese kuki nta mboga turi kubona, kuko buri kimwe cyose barakimbazaga. Nagiye mu magara Sirasi nagatewe nyoreza amafaranga mpahira abana. Bambaza ati se ibyo nashye byarashize, nati byarashize. Yanyoheje 500. Namugatiye nshaka ko tuganira. Yarantutse ndamukupa. Ubwo arangije mukuru yahisa mushike yahisaza. Ibiryo yasize mu kabati twayibonye nyuma ndi gushaka kanta narambitse ku kabati. Nsangano yabishize munsi y'akabati ibishyimbo n'umuceri. Yego. Byaraboze. Oya. Mushike yahise abiteka atacyohereza. Byari bibisi.
Silas ntabwo yacyoherezaga amafaranga yarabiretse ari kubwira mushiki we ngo azatunde ibintu abijyane. Yego ariko mama Prosperi we yaraje amugira inama ngo ajye mu rugo babivuganeho baranga. Yego hanyuma ibyo byose ni byagiye biba bituma mbese Helena nawe umugirira urwango. Tumaze kumva yuko Silas yari yaramukwangishije. Yego ubu se Divine rero impamvu wavuze ko ushaka gusaba imbabazi Helena nkabyumva cyane nuko nanjye nagiraga ngo nkwereke yuko ibyabaye nubwo wari umwana mu by'ukuri ntago byari ngombwa. Si ngombwa ko umwana atinyuka umuntu mukuru, si ngombwa ko umwana mbese tutavuze byinshi. Mu by'ukuri turagira ngo noneho tumaze kumva ibyo bintu byose udusobanurire impamvu wumvishije ko ugomba gusaba Helena imbabazi. Icyo gitekerezo wakigize ute? Igitekerezo nagize isaha n'isaha nahura n'ikindi kibazo mama Prosperi akamfasha kuko nta wundi muntu yampa umwanya ngo tuganire nk'uyu nguyu yaguhaye. Ni nk'uko namusaba imbabazi akampa umwanya uruta uyu nguyu tukaganira akangira inama. Yego ese mu by'ukuri imbabazi wumva ugiye gusaba Helena zikuvuye ku mutima? Zimvuye ku mutima koko. Okay mwa bantu mwe rero reka twumve imbabazi uyu mwana agiye gusaba Helena, kandi Helena nawe atwemerere niba agiye kuzimuha cyangwa se niba azabitekerezaho ikindi gihe. Divine ngaho nguhaye umwanya. Prosperi mbabarira, nagukoreye ikosa ryo kuba naryamanye n'umugabo wawe. Nanjye sindi Papa Prosperi yanshikishije amafaranga turaryamana. Nanjye sinjye nashaka kubyara ndi muto. Ndagusaba imbabazi zikuye ku mutima pe, umbabarire nagukoreye amakosa pe adakwiriye. Biba ngombwa ko mba umugore mu rugo rwawe kandi bitari ngombwa. Ariwe wagakwiye kuba umugore mu rugo, ntabwo wagakwiye kuba mukeba wawe. Ayiwe wewe urambyaye ngana na Providence. Kana Papa Prosperi arambyaye pe, nagukoreye byinshi. Papa Prosperi arakunyangisha, naragukundaga. Wamuje n'uyu mubyeyi utamuza nawe ntabwo mba narahageze. Mbabarira pe, usabye imbabazi. Wamuje n'uyu munyamakuru kubera urukundo wangiriye mu rugo, ntabwo twishoboye warabibonye. Uranyitambikira pe, tujyana kuri RIB byose urabimvugira, nta ruvugiro nari mfite. Mbabarira pe, imbabazi nkusabye nzikuye ku mutima. N'Imana imbabarire nawe umbabarire pe. Urakoze. Ibikomere bitaganiriwe ntibikira, ariko igikomere urakiganira.
urakoze cyane, urakoze cyane Daniel kuba mbaye hafi. Nk'abantu mwe kwihangana birananiye ngize ikiniga cyinshi. Helena, mu by'ukuri ndakwinginze nawe mu mbabazi z'Imana ndetse n'imbabazi zawe utanga nk'umwana w'umuntu, ubikore bikuvuye ku mutima, uhagurutse uwo mwana niba imbabazi wemeye kuzitanga. urakoze cyane, ndabashimiye. ntabwo biba byoroshye, impamvu ngize agahinda cyane nuko abantu bose nagiriye neza aribo bamemukiye. uriya mugore witwa Jeanne yajyanye i Kigali, yajyaga aza mu rugo ari njye mufungurira, ari njye muha ibyo kurya. Komera. Bikaba byaramviyemo kwangara, banesheje abana banjye n'urugo, ndinda kuburara nambaye ubusa. Ndawe uyu munsi atari wo ndarejo, kagera nahajya ku ruhinja rw'umwana rungana gutya. Njyewe newe isoni nibyo Sirasi yakoze. Umwana w'uruhinja ungana gutya, umwana mbyaye, nta kintu Sirasi yamburanye. Yaragendaga akabiyo igihe cyose agarukiye nkamwakira, akamara amezi mu gasozi ntahazi, yaza nkamwakira. Ntabwo ntigize muraza hanze, siyari bwumva igitutsi cyanjye kuva nashakana nawe. Inkoni ze nariye ni nyinshi, ariko ikintu yabikoreye ntabwo nyizi. Ikintu cyatumye ngira gutyo ntabwo nyizi. Umutima wanjye ukaba ugiye kuzaturika. Ariko nta kintu mpfa n'uyu mwana, ni umwana wanjye nk'uko nanjye wanjye bamuhohotera. Ndamubabariye naguruke, ndamubabariye. Nakubabariye, wumva ko nakubabariye, narwikiye ko umfiteho urabizi. Sindoga, sindi umugome, sindi umugambanyi, sinigize nkubanira nabi. Ababyeyi bawe nabafashije mu bushobozi ifite, abo nkwiye kwambika mu muryango wanyu narabambitse. Ndababariye. Yesu, Imana y'amahoro nishimirwe ibi ngibi. Kandi mwabantu mwe, sinzi ko ndi busoza ikiganiro. Impamvu mubabariye n'umwana wanjye wapfuye niwe yaguye mu maboko. Sirasi yarabataye, yaragiye arabata ibyumweru 2 bishize. Umwana wanjye arembera mu buriri, ntiwamuvuza. Uyu niwe yaguye mu maboko, ari gushakisha utuntu tw'utuminwa n'udukingwa muhe, arapfa kubera n'inzara. Yaramunyimye naribira mu musabira aramunyima. Uyu niwe yaguye mu maboko. Rero ndababariye rwose kandi mbikuye ku mutima. Imana iguha umugisha Helena, Imana iguha umugisha cyane. Nk'abantu mwe ntabwo byoroshye, ndumva nta kindi kintu cyo kurenzaho. Ababyeyi bo barabyumva, uko nk'umugabo wanjye yankorera ikosa ryo kuba wenda yaryamana n'umwana, byambabaza wenda nkagira n'ifuhe, kubera yuko aho twaba duhuriye twese twa tuhafite. Sinzi niba wenda ibyo mvuze hari byumvikana mu Kinyarwanda mbivuzemo. Ababyeyi, abadamu bagira ifuhe kandi nawe wafuha, ari umugabo wawe. Yego, n'abagabo barafuha uko waba umeze kose. Sinzi kiriya cyubahiro, mbese uburyo Imana yabiremyemo ni ahantu h'icyubahiro cyane, ariko ni ugushaka kw'Imana, kuko byose byari mu mugambi w'Imana. Kandi Helena, ndakwinginze komera. Ndumva nifuza ko nguhereza umwana ukamuterura. Nzanira uwo mwana. Nzanira iyo nana.
ukwimpa Yesu ngo ambambirwe ku musaraba mubo yacungu jayo maraso nzi yuko nanjye ndimo nzajya ndirimba urwo rukundo ndukwize mw'isi yose. Haleluya. Shiga ego. Twarababariwe n'ubuntu bw'amaraso ya Yesu, natwe turi abanyabyaha. Herereye agakobwa kawe. Atazarira. Here wundi uko mbona iyo nzoba ari yawe. Nchiki mama. Helena rero. Ako kana se ubungubu ubwo rero gakire mu bandi. Bashaka bazane na nyina. Atari bongewe. Helena umva abafiyemere bashatse ni benshi kandi nafatanye n'umugabo wanjye babana nabo kandi bose nkagumya nkabarera. Fata mikoro. Narabareze benshi ari n'abafiyemere bakuze bakanga n'ubundi bakanca inyuma mbareba nkanabafata nkakubitwa nkagumya nkanabarera. Mwanya w'uyu nguyu uteye intambwe akaza kusaba imbabazi nashaka guma aha ngaha niba burara yaburara cyangwa barya akarya ngewe nta kintu babintwaye nta mutima mubingira nubwo abantu bamemukira kajana nzacirwa urubanza n'Imana ntabwo nzacirwa urubanza n'abantu. Imana niyize umutima wanjye niyize uburyo yandemyemo niyize imibereho yanjye niyize uburyo nkunda abantu niyize uburyo mbana n'abantu niyize no kwihangana kwanjye aho kugarukira. Rero Imana yamaye kwihangana kuko jambo ryarambwiye ngo nta muntu h'ikigeragezo kimurenze. Ahari wenda nicyo kintu gituma Imana ihora ingezaho ibigeragezo byose. Ndababara cyane ariko ngiraho umutima wanjye ugarukira. Ntabwo rero ubu ibintu ibyago naba mbayemo cyangwa se ubuzima naba mbayemo ntabwo nakifuza ko n'undi yabubamo kuko naciye mu ikosi ryinshi cyane. Ca mu ikosi ndanayicishwamo n'udakwiye kuricishamo. Rero ntabwo uyu nguyu ari we wananira kumwihanganira. N'abatari bo bari bazi ubwenge barashutswe birakunda. Mwanya w'uyu mwana w'uruhinja Sirasi nanjye ubwanjye yarashukaga nkemera akanyereka ko ikintu ari ukuri kandi atari ukuri nkabyemera kandi muzi mbana nawe. Ntabwo rero kugera ku mwana nk'uyu nguyu ntabwo byari kumugora. Nta kibazo kindi bifitemo. Ikibazo nuko byose bihuriranye nanjye nta bushobozi mfite. Ariko ingaruka z'icyaha ni mbi cyane bituma mbese Helena nawe umugirira urwango. Tumaze kumva yuko Sirasi yari yaramukwangishije. Yego. Ubu se Divine rero impamvu wavuze ko ushaka gusaba imbabazi Helena nkabyumva cyane nuko nanjye nagiraga ngo nkwereke yuko ibyabaye nubwo wari umwana mu by'ukuri ntago byari ngombwa. Si ngombwa ko umwana atinyuka umuntu mukuru, si ngombwa ko umwana mbese tutavuze byinshi. Mu by'ukuri turagira ngo noneho tumaze kumva ibyo bintu byose udusobanurire impamvu wumvishije ko ugomba gusaba Helena imbabazi. Icyo gitekerezo wakigize ute? Igitekerezo nagize isaha n'isaha nahura n'ikindi kibazo ma Prosper akamfasha kuko nta wundi muntu yampa umwanya ngo tuganire nk'uyu nguyu yaguhaye. Ni nk'uko namusaba imbabazi akampa umwanya uruta uyu nguyu tukaganira akangira inama. Yego. Ese mu by'ukuri imbabazi wumva ugiye gusaba Helena zikuvuye ku mutima? Zimvuye ku mutima koko. Okay. Mwabantu mwe rero reka twumve imbabazi
uyu mwana agiye gusaba Helena, kandi Helena nawe atwemerere niba agiye kuzimuha cyangwa se niba azabitekerezaho ikindi gihe. Divine ngaho nguhaye umwanya. Papa mbabarira, nagukoreye ikosa ryo kuba naryamanye n'umugabo wawe. Nanjye sindi Yesu. Papa Super yanshikishije amafaranga turaryamana, nanjye sinjye nashaka kubyara ndi muto. Ndagusaba imbabazi zikuye ku mutima pe, umbabarire, nagukoreye amakosa pe adakwiriye. Biba ngombwa ko mba umugore mu rugo rwawe, kandi bitari ngombwa. Ari wagakwiye kuba umugore mu rugo, ntabwo wagakwiye kuba mukeba wawe. Ayiwe, wewe urambyaye ngana na Providence. Kana Papa Super arambyaye pe, nagukoreye byinshi. Papa Super arakunyangisha, nagukundaga. Wamuje n'uyu mubyeyi utamuza nawe, ntabwo mba narahageze. Mbabarira pe, usabye imbabazi. Wamuje n'uyu munyamakuru kubera urukundo wangiriye mu rugo, ntabwo twishoboye, warabibonye. Uranyitambikira pe, tujyana kuri RIB, byose urabimvugira, nta ruvugiro nari mfite. Mbabarira pe, imbabazi nkusabye nzikuye ku mutima. N'Imana imbabarire, nawe umbabarire pe. Urakoze. Ibikomere bitaganiriwe ntibikira, ariko igikomere urakiganira. Iyo ukeneye gukira igikomere urakiganira. Nyamuneka wowe dukurikiranye, amaporo mbabarira pe, ndakwinginze. Waba ufite ibikugoye, waba ufite ibikuruhije, waba ufite ibikomere watewe n'abavandimwe, inshuti, abo wiringiraga, kubikira si uguceceka, ahubwo kubikira ni ukubyatura, kuko niko gukira kwiza. Kandi ndamushidikanya ko nyuma yo kurira kwa Helena, nyuma yo kurira kwa Divina, nubwo natwe bitatworoheye, hari buze kuboneka umuti mwiza wo gukira, bari buze kubabarira nabivuye ku mutima. Nta kindi nyine Satani abagambiriye, ni ugusenya ubumwe, ni ugusenya ubuvandimwe. Ariko Imana ishimwe ko Satani atajya avugiriza impundu kunesha. Ibyo arabikora, ariko igihe cy'Imana cyagera, abantu bakongera bakiyunga, bagahana imbabazi. Urakoze cyane, urakoze cyane Daniel kuba mbaye hafi. Nk'abantu mwe kwihangana birananiye, ngize ikiniga cyinshi. Helena, mu by'ukuri ndakwinginze nawe mu mbabazi z'Imana ndetse n'imbabazi zawe utanga nk'umwana w'umuntu, ubikore bikuvuye ku mutima, uhagurutse uwo mwana. Niba imbabazi wemeye kuzitanga. Urakoze cyane, ndabashimiye. Ntabwo biba byoroshye, impamvu ngize agahinda cyane nuko abantu bose nagiriye neza aribo bamemukiye. Uriya mugore witwa Jeanne yajyanye i Kigali, yajyaga aza mu rugo ari njye mufungurira, ari njye muha ibyo kurya. Komera. Bikaba byaramviyemo kwangara, banesheje abana banjye n'urugo.
ninda kuburara nambaye ubusa onda uyu munsi atariho ndarejo kagera nahajya ku ruhinja rw'umwana rungana gutya njyewe newe isoni nibyo Sirasi yakoze umwana w'uruhinja ungana gutya umwana mbyaye nta kintu Sirasi yamburanye yaragendaga akabiyo igihe cyose agarukiye nkamwakira akamara amezi mu gasozi ntahazi yaza nkamwakira ntabwo ntigize muraza hanze siyabwumva igitutsi cyanjye kuva nashakana nawe inkoni ze nariye ni nyinshi ariko ikintu yabikoreye ntabwo nyizi ikintu cyatumye ngira gutyo ntabwo nyizi umutima wanjye ukaba ugiye kuzaturika ariko nta kintu mpfa n'uyu mwana ni umwana wanjye nk'uko nanjye wanjye bamuhohotera ndamubabariye naguruke ndamubabariye nakubabariye wumva ko nakubabariye narwikiye ko umfiteho urabizi sindoga sindi umugome sindi umugambanyi sinigize nkubanira nabi ababyeyi bawe nabafashije mu bushobozi ifite abo nkwiye kwambika mu muryango wanyu narabambitse ndababariye Yesu Imana y'amahoro nishimirwa ibi ngibi kandi mwabantu mwe sinzi ko ndi busoza ikiganiro mpamvu mubabariye n'umwana wanjye wapfuye niwe yaguye mu maboko Sirasi yarabataye yaragiye arabata ibyumweru 2 bishize umwana wanjye arembera mu buriri ntibamuvuza uyu niwe yaguye mu maboko ari gushakisha utuntu tw'utuminwa n'udukingwa muhe arapfa kubera n'inzara yaramunyimye naribira mu musabira aramunyima uyu niwe yaguye mu maboko rero ndababariye rwose kandi mbikuye ku mutima Imana iguha umugisha Helene Imana iguha umugisha cyane nk'abantu mwe ntago byoroshye ndumva nta kindi kintu cyo kurenzaho gusa ngewe icyo nari ngambiriye kuzakora iki kintu cyane ko